Ndisa tuno dutoki. Ufite n'ibitoki? Bambaye udutoke gutya. Ari makire. Komera, ni mwewe mungaburira. Ikibi ni ugukubagana. Ndakubagana? Iti ntabwo nakubagana. Gukubagana ni bibi kandi se. Ndasaze. Perezida wacu yaguhana. Ndasaze hu. Urasaze? Ndi umukecuru. Uri umukecuru? Ingo diyakoni kikabakaba. Ingo mabuza. None se Karame. Nganze ndaje nkwereke umuntu mbwira ahantu ari. Ni karibu. Ndaje mukwerekera tubwire ahantu ari. Ndashaka undangire ahantu wa mugogwekazi aba. Urahazi? Wa mugogwekazi ntabwo umuzi? None ndi uwino. Uri uwahe? Je ndi umushyitsi, ndaho namenye uwo mukobwa. Naje kureba Sofiya. Sofiya? Bariya mu matarasi nawe amatarasi. Je iwacu ni Mudende. Mudende? Umurenge wa Mudende, naje kureba Sofiya. Ko ari kure cyane. Muzampita iki? Tuzayigura. Ukuja hariya ku murenge bakamba amafaranga ngafata imodoka. Singizi indeta ziri hano nawe uzasiraho. Fatima yagatsera ingendo. Abatwa bino bari kuza barakubitira abantu gusa. Ingo pe. Oh yes. Wareba ibitwa byino. Ariko we ntabwo uri umutwakazi. Uzi ukuntu uri mwiza? Njyewe nkiri umukobwa nari ndi urukara. Ari mwiza. Nawe uri igitukutuku waraye. Muri abuzukuru banjye. Iga. Dushi. Wikabakabe batwara. Nandabire.